Covid 19 aha ukize inkubara yiganira coronavirus ikigera mu Rwanda yaje yitwaje amategeko arusha amabuye kuremera ariko yibagirirwa ingotiyo mu Buraya no muri leta zunze ubumwe za rutura nge yarantegetse ngo guma mu rugo ndi ngewe Goodman double commando full ndi ntabwo nitungo ryo kuzirikwa mu rugo iyo nshinwa n'umujinya ngubise umutego mbanza gatwe k'inyuma hasi numva dangiritse mani ndi nemeye kuguma mu rugo boss itikare kose se wigiragwa makiti iyo ndibagirwa ingota yanjye mba naguciyemo kabiri yansinyishije kuguma mu rugo kugira isuku kutaramukanya gukorera ku metero inyambika agapfukamunwa ngo funga kinwa we yansezeye witibayi nanjye ndimugende nk'amahembe y'imbwa cyangwa amahembe y'inkungu ntimukagaruke mu Rwanda kuko itumvaga inshoberamahanga itisawa ubwo haje abatipe abamambure n'abajyama batazi uko byangendekeye bati Goodman aye nanjye ndijijisha ndi yaya bati mambo vipi ndi mambo powa bati amachesi mani ndi yes boss ubwo barimo witozaga kuba umujyama nyamara kumva ngo kuriye inyama ati niko badi uriya niwe rabudamani bajya bavuga baturiya n'umustari wo muri karitsiye wa rugoryo wa rucucuwe ariko senge mbabazi kundi tekinisiye w'inzenya n'imivugo no gusetsa amakinamico imigani no kurapanga abanarungurukayo wakaba umuhanga n'umuhanzi mu kuririmba no gucuranga Raidamani na Goodman duhurirahe muramenye ntimukanteranye n'umustari wa hari ya ju kuko ngombana ngomba ikota na katese bato ariko nzibonanira nawe face to face Raidamani aye Bruce Melody oye ariko kuvuga ni ugutaruka badusaba ibyacu ku manywa izuba riva ariko baje gufatwa barasikiya leta y'ubumwe yashyizeho ribu ndayemera pe iyo bavuga uwarushye aba yararushye wakavuna iyo bavuga uwagashize aba yaragashize nk'agashamura kandi uko umugabo aguye siko amarineti ameneka n'ijambo ribi rikura ifuku mu mwobo.